Iyo mwumvishe ako karango muhita mumenya ko dutangiye, tukaba tuje mu kiganiro ubuzima buzima cy'uyu munsi, aho tugiye gusubiza ikibazo umukunzi w'ikiganiro ubuzima buzima yatubajije bakagihuriraho ari benshi, aho batubajije ati mbese ni kuki abagore cyangwa abakobwa bamwe bajya mu mihango bakababara abandi ntibababare? Undi aratubaza ariko cyo ntabwo cyahuriweho n'abantu benshi, ariko turashaka kugira ngo tubijyanishe kuko ni ibibazo bifitanye isano. Aratubwira ati hari umuntu wamubwiye ko iyo umuntu ababara agiye mu mihango agakora imibonano mpuzabitsina ari mu mihango, ububabare bugenda. Nk'uko mubimenyereye mu kiganiro ubuzima buzima, ni ikiganiro cy'ubuzima kibagezaho byinshi bitandukanye byerekeye ubuzima bwanyu bwa buri munsi, aho muba muri kumwe n'inzobere nyinshi zitandukanye mu by'ubuzima. Kuri uyu munsi rero ndifashisha inzobere zanditse ibintu bitandukanye byerekeye kuri ibyo bintu, ariko ntabwo arizo ndifashisha zonyine kuko nanjye ndaba ndi inzobere muri byo, kuko muri rusange nanjye nubwo mubona akenshi nkora nk'umuperezida, nanjye nize iby'ubuzima. Niyo mpamvu rero kuri uyu munsi umutumirwa turi kumwe ni ibinyamakuru bitandukanye byandika ku by'ubuzima, hamwe n'abadogiteri batandukanye bagize icyo babivugaho, nanjye Imana ishimwe René Sadiki. Ntabwo twatangira ikiganiro ubuzima buzima tutabashuhuje kuko muri ab'ingenzi kuri twebwe. Reka dusuhuze abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima bari mu majyaruguru, mu majyepfo, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba, bari impande zitandukanye z'isi. By'umwihariko reka dusuhuze n'abaherereye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'abaherereye mu bindi bihugu bumva ururimi rw'ikinyarwanda. Inkunga cyangwa ubufasha tubasaba ni ugukora subscribe, mugakora like, mugashyiramo commentaire ku byo mutakunze, ku byo mwakunze cyangwa icyo mushaka tuzavugeho. Mushobora kugishyiramo commentaire cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp muri kureba kuri ekara zanyu, ariyo guteranya 250 7 83 4 80 26. Noneho mbere yo gutangira ikiganiro nyirizina, uyu munsi tugiye kwifashisha urubuga w3.na/h/u/k. Akaba ari urubuga rwandika ku by'ubuzima ruherereye mu gihugu cy'Ubwongereza. N'iki kiganiro turaza kwifashisha ibyo Dr. Rosa Wilson yavuze. Turaza no kwifashisha urubuga medlinepeace.gov, aho bagiye bavuga ibintu bitandukanye byerekeye ku bijyanye n'ukwezi k'umugore n'impamvu umuntu ashobora kubabara ndetse n'ibyo ashobora kwirinda. Umuntu ashobora kuba yibaza ati mbese ukwezi k'uburumbuke k'umugore ni iki, cyangwa imihango ni iki muri rusange? Imihango ni igihe igi cyangwa intangangore itegereje intangangabo ikayibura, kandi iyo ntangangore yahishije, noneho bikaba ngombwa ko intangangore yibuze intangangabo isohoka, bigasohoka binyuze mu myanya y'ibanga, bigasohoka bijya gusa nk'amaraso, kuko ntibiba byagatunze ryagi mu gihe habayeho guhura kw'intangangabo n'intangangore. Bakaba barabihuriyeho abanditsi batandukanye mu by'ubuzima. Dr. Rose Wilson akaba ari inzobere mu bijyanye no kumenya ibihe ndetse n'imihindagurikire y'ukwezi k'umwari n'umutegarugori. Noneho muri rusange reka dutangire ikibazo abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima batubajije nyirizina. Abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima baratubajije ati mbese ni kuki abagore cyangwa abakobwa bageze igihe cyo kujya mu mihango? Kuko muri rusange imihango cyangwa ukwezi k'umugore ni ibintu bisanzwe umwari cyangwa umutegarugori, kuko nta mugabo ujya mu mihango, ajyamo buri kwezi. Ariko bitavuze ko hari abashobora no kujyamo 2 mu kwezi, ariko babonye impinduka zitandukanye, icyo tubashishikariza ni ukwihutira kujya kwa muganga. Noneho yabajije ikibazo kigira giti mbese kuki bamwe bajya mu mihango bakababara abandi bajya mu mihango ntibababare? Byaba biterwa n'iki? Nk'uko tubikesha
inyandiko zitandukanye zerekeye ku binyamakuru bivuga n'iby'ubuzima ndetse n'inzobere mu by'ubuzima zitandukanye, umuntu ashobora kujya mu mihango akababara bitewe n'ihindagurika ry'imisemburo. Imisemburo ishobora guhindagurika nabi bigatuma yababara. Umuntu ashobora kujya mu mihango akababara bigaterwa n'icyo bita dysmenorrhea mu rurimi rw'ikinyarwanda, sinzi ukuntu nabyita, ariko ni nko kwikonsantara cyangwa kwikonsantara kwa iterisi, nko kwikonsantara kwa nyababyeyi. Hari primaire, hari uburyo bw'ibanze ndetse n'uburyo butari ubw'ibanze na segonderi. Noneho mu gihe biri kwishyiramo imbaraga, kwikonsantara, noneho umuntu akaba yababara. Kubabara si indwara, ariko iyo ububabare bukabije umuntu yihutira kujya kwa muganga kuko bishobora guterwa n'ibintu byinshi bitandukanye. Hari n'indwara zishobora gutuma umuntu ababara agiye mu mihango. Izo ndwara ushobora kwibaza ati mbese ni izihe? Hari indwara yitwa endometriose, nayo tuzayibaganiraho nimugire ikibazo. Ni indwara ifata mu gace ko muri nyababyeyi kitwa endometrium. Hari indwara yitwa fibroid, nayo ifata muri iterisi. Hari pelvic inflammatory disease, nayo ishobora kubitera. Hari indi bita adenomyosis, nayo ishobora gutera ibyo bintu, n'indi bita cervical stenosis. Izo ndwara zanditse mu ndimi za gashakabuhake kuko ikinyarwanda cyazo tuzakireba twitonze, nazo zishobora gutera icyo kibazo cyo kubabara. Ariko kubabara ntabwo bivuze ko biterwa n'indwara, kuko abantu bose bababara siko baba bafite icyo kibazo, ahubwo biterwa n'ububabare uko bungana cyangwa urwego buriho. Cyangwa mu gihe ubabara ukihutira kujya kwa muganga bakabasha gusuzuma bakavuga ati buno bubabare mbese ni ubusanzwe, ni imikaya iri muri nyababyeyi, konsantarasiyo ya iterisi iri gutuma umuntu ababara, cyangwa ni imisemburo ye iri gutuma ababara, bityo bakabasha kumenya noneho igishobora gutera ubwo bubabare. Twababwiye ko bino turi kubibagezaho turi kubikesha mu binyamakuru bitandukanye. Hari ibyavuzweho na Dr. Rose Wilson, yitwa Dr. Rose Wilson, n'ikinyamakuru cyitwa w3.NH+S.UK cyandika ku by'ubuzima mu gihugu cy'Ubwongereza, ndetse n'ikindi kinyamakuru w3.Medline+gov, ndetse n'ikindi kinyamakuru cyandika ku bijyanye n'ubuzima bw'umwari n'umutegarugori cyitwa Women's Health Concern, kikaba cyandikira nacyo mu gihugu cy'Ubwongereza ndetse no mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Akaba ari ikinyamakuru nacyo kivuga ku bintu bijyanye n'ubuzima. Nyirizina dusobanukiwe ibintu bishobora gutuma umuntu ababara mu gihe ari mu kwezi k'uburumbuke cyangwa ari mu mihango. Tubonye ko ibyatuma umuntu ababara, umuntu ashobora kubabara bitewe n'ibintu bitandukanye: imisemburo, kwikonsantara kwa iterisi, kwa nyababyeyi, kwikonsantara, concentration, sinzi ukuntu ushobora kubyita mu rurimi rw'ikinyarwanda. Muri rusange noneho n'izindi ndwara zishobora kubitera, ariko ntabwo ari ibintu tuvuze ko bishobora guterwa n'indwara. Umuntu ashobora kubabara nta ndwara arwaye. Mu kiganiro ubuzima cy'uyu munsi rero muracyari kumwe nanjye Imanishimwe René Sadiki, nkaba ndi umuganga nyirizina, nubwo mubona kenshi nkora ndi umuperezida, ariko n'ubundi nize iby'ubuganga. Hari n'ibindi nanone bishobora gutuma umuntu ajya mu mihango akababara. Kunywa itabi, nk'abantu banywa itabi cyane, ku bari n'abategarugori banywa itabi cyane ashobora kujya mu mihango akababara, n'abanywa inzoga cyane nabo bashobora kujya mu mihango bakababara. Ariko iyo tuvuze ku buzima bw'umuntu, ntabwo ikintu kiba kiri rusange, habamo icyo bita irengayobora. Ikibazo rero cyo kujya mu mihango umuntu akababara tukaba tugisoreje hano, ahubwo tukaba tugiye kurebera hamwe mbese ni iki nakora kugira ngo mbashe kugabanya ububabare. Ariko bitavuze ko byanze ububabare bukomeje bukaba ububabare bukabije, icyo tugushishikariza ni ukujya kwa muganga. Muri rusange hari ibintu byinshi umuntu ashobora gukora mu gihe ajya mu mihango akababara, nk'uko tubikesha ibinyamakuru twababwiye hejuru, ndetse na Dr. Rose Wilson, inzobere mu buzima
inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'umwari n'umutegarugori. Icya mbere, imyitozo ngororamubiri. Ushobora kujya mu myitozo ngororamubiri mu gihe uri mu mihango, ariko ukajya mu myitozo ngororamubiri ushoboye. Ntabwo ari ukukubwira ngo wenda ujye mu myitozo ngororamubiri irengeje uburyo uri kumva ufite imbaraga. Ujya mu myitozo ngororamubiri bitewe n'imbaraga ugize ufite. Icya kabiri, ku bantu banywa itabi, twabonye ko itabi rishobora kuba kimwe mu bibazo bishobora gutuma umuntu ajya mu mihango akababara. Noneho kureka itabi yenda abarinywa ushobora kuba kurireka byaramunaniye, ariko muri icyo gihe yenda kugabanya inzoga nabyo byafasha umuntu ntababare cyane. Ikindi, gukora hari imyitozo mu ngororamubiri y'uburyo butandukanye, aho umuntu ashobora gukora icyitwa yoga, akamedita, biriya bita kumedita muri rusange, nabyo bishobora gutuma umuntu ububabare bugabanuka. Umuntu ashobora kumva nanone ari kubabara, agakora massage ku nda aho ari kumva ari kubabara gake gake, cyangwa mugenzi we nko ku bashakanye akaba yayimukorera, ububabare nabwo bushobora kugabanuka. Umuntu mu gihe yumva ababara agiye mu mihango, ashobora gufata icupa agashyiramo amazi y'akazuyazi adashyushye cyane, akajya akoza ku nda aho yumva ababara, ariko ari amazi adashyushye cyane, kuko ushyizemo amazi ashyushye cyane ushobora gushya. Noneho muri rusange ububabare bukagenda bugabanuka. Ikindi kintu nanone yakoresha umuntu ubabara mu gihe ari mu mihango, koga amazi y'akazuyazi nabyo birafasha, bigatuma ububabare bugabanuka. Iyo ububabare bukabije ujya kwa muganga, bakaba baguha ibinini bigabanya ububabare. Ibyo kurya ndetse n'ibyo kunywa ushobora kwirinda mu gihe ubabara iyo uri mu mihango: kwirinda umunyu mwinshi, ibintu birimo alcool, inzoga, kwirinda itabi, kwirinda ibintu birimo kafeyine ndetse n'ibintu birimo amasukari. Ahubwo ibintu bishobora kugufasha kugira ngo noneho ibyo kurya, ariko bitavuze ko n'ibindi biryo urarya nta kibazo, byagufasha kugira ngo wenda ubashe kugabanya ububabare. Ushobora kwirira ibintu birimo vitamine B6, vitamine B1 na vitamine E, ukirira ibintu bya omega-3 by'amafati acid, ukirira ibintu birimo za calcium na za magnesium, ndetse ukarya n'imbuto bisanzwe, nabyo byagufasha mu gihe ujya mu mihango ukababara. Tutaragana ku musozo w'ikiganiro nyirizina, reka dusubize ikibazo cya kabiri twabajijwe n'umukunzi w'ikiganiro ubuzima buzima. Ku banditsi benshi bandika ku by'ubuzima, ndetse n'ibinyamakuru byinshi bivuga ku by'ubuzima, ndetse n'inzobere nyinshi zitandukanye zivuga ku by'ubuzima, twakozeho ubushakashatsi natwe. Ikibazo umukunzi w'ikiganiro ubuzima yatubaje ati: mbese iyo umuntu ajya mu mihango akababara, ngo hari umuntu wamubwiye ko ashobora gukora imibonano mpuzabitsina kubabara bigashira? Ibyo ngibyo ntawabihamya 100%, nta n'uwabihakana 100%, dukurikije ibyo twasomye bitandukanye ndetse n'ibyo twize. Ahubwo icyiza, nimba ajya mu mihango akababara, yakoresha ubwo buryo twavuze hejuru, kuko mu mibonano mpuzabitsina handurira indwara nyinshi zitandukanye, ashobora kugiramo ibibazo bitandukanye, kuko ntabwo ashobora gusama ari mu mihango, nibyo, ariko yenda ashobora no kwanduriramo indwara zitandukanye. Inama twamugira ni ugukoresha bumwe mu buryo twavuze hejuru. Bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima, reka tubashimire, muri ab'ingenzi kuri twebwe. Akaryoshye ntigahora mu itama. Mwari muri kumwe nanjye muganga Imanishimwe René Sadiki. Ababa banacikanywe na bino biganiro by'ubuzima kuri televiziyo dukorana nazo, bashaka kudusanga kuri YouTube channel yacu ariyo Ubuzima Buzima TV, bakibuka gukora subscribe, like ndetse na share, bityo n'abandi bakabasha gusobanukirwa byinshi byerekeranye n'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Mukomeze mugire ubuzima buzima. Imana ibarinde.